twongeye kubasuhuza mwese inshuti bakunzi ba Radio Urumuri ndetse namwe basomyi ba RSP Info. Turabifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2019. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro twatumiyemo Perezida w'ishyaka FDI Inkingi Madame Victoire Ingabire Umuhoza. Turagushimye ko wakiriye ubutumire muri iki kiganiro. Muraho neza? Muraho amahoro aho ngaho mu Rwanda? Turi amahoro nta kibazo, turabasuhuza namwe muri hanze. Wabwira abantu badukurikiye Madame Victoire Ingabire Umuhoza ko abanyarwanda batangiye umwaka w'ibihumbi 2019 bifashe bate? Murakoze, ndashimiye ubutumire mwampaye kuri radio yanyu ngo ngire icyo mbwira ababatega amatwi. Nibyo hashize amezi makeya nsohotse muri gereza, ni makeya kuko ntabwo umuntu arabona uko amenya uko ibintu byose bihagaze mu gihugu, ariko aho nyura ndabibona uko bihagaze. Navuga ko muri make kubirebana utese hari ibyo abantu badafite ububasha, navuga nk'akavurese karaguye, abantu barejeje imyaka, abantu bamwe bagize amahirwe bareza bashoboye guhingira ku gihe, abandi imyaka ntiyashoboye kwera kubera ko imvura itaguye neza nk'uko bisanzwe. Ubundi ku kwezi kwa 12 bakwita kukuboza, ariko imvura yaguyemo yo kuboza imyaka ntayabonetse, ariko ugereranyije asanga abantu gakeya barejeje. Kuko mperutse kujya hano mu giturage ndeba imisozi mbona ni icyatsi kibisi, ndavuga nti nibura hari icyo abantu bashobora kuba bararamuye. Ariko iyo misozi rero nayigiyemo yatumye ntekereza sanga u Rwanda turacyari kure. Hari abantu bajya bavuga ngo u Rwanda twateye imbere, afite no kuba bagarukiye muri Kigali. Uhagarutse ukareba Kigali rwose twateye imbere pe. Ejo narebaga ka documentaire kavuga ko rwose tumeze nka New York, ariko yewe u Rwanda rwose rwari nka Kigali. Ariko iyo misozi nagiyemo, dufite imisozi myinshi, handi usiga imodoka ku muhanda ukamanuka n'amaguru, ukazamuka umusozi ukongera ukarenga iyo mihanda. Iyo misozi nta muhanda ubayo. Amashanyarazi ntekereza ko bayumva nk'inkuru, amazi bajya kuyashaka mu mihora. Kuba rero muri iki gihe tugezemo tugifite abaturage babayeho muri ubwo buzima ni ikibazo gikabije. Abantu bafite ubukene bukabije. Nubwo tuvuga ngo igihugu cyacu cyateye imbere, ndagira ngo rwose mbona akanya ko gusaba abayobozi cyane cyane abakorera bugufi n'abaturage, imodoka zabo bagendamo bazisige ku mihanda, bamanuke muri iyo misozi itagira imodoka, bategera imihanda, bajye kureba ubuzima bw'abaturage. Bahura n'umugabo wari munini, noneho yarananutse, ikabutura ipantaro ye ayifungisha umugozi, noneho washyiramo abagabo nkawe babiri, akakubwira ati mwana wanjye ureba, ati tuba kubona ko umwana wanjye ariko ushobora kunduta mu myaka, ati kuba nkuze gutya ntabwo ari ko nkuze mu myaka, ni ubukene bungeze aha. Ati ipantaro nayo yambaraga ikangwira, ariko ubukene dufite ubu bwatumye nshobora kwitezamo n'undi tukayinjiramo turi babiri. Hari ikibazo cy'ubukene bukabije mu Rwanda kandi kiragenda cyiyongera. Nuko abantu iyo kugenda bajya imbere baragenda basubira inyuma mu bukene. Barasabwa ibintu byinshi. Nko muturage iyo akubwira ati banzibwira ko ngomba gutanga amafaranga 1000 buri kwezi yo kugira ngo y'umutekano, ngo bayita itoroshi mu giturage, akakubwira ati nyamara icyo 1000 kugira ngo nzakibone, ati mwana wageze ubundi agikura hehe, reba urutoki nta kintu kirimo, turadushyimbo n'utwo ndi buri ibijumba ntabyo ngihinga kuko bantegetse guhinga ibigori ntabwo byeze. Ugasanga abaturage bo barasabwa ibintu badafite, ubushobozi badafite. Kuryo maze iminsi natekereza ngasanga ari ikibazo gikomeye muri iyi minsi dufite mu Rwanda cy'ubwicanyi mu miryango. Ugasanga ubwo bwicanyi, ubwo bukene bukabije burimo gutuma n'abantu bwabo bicana hagati yabo, n'ibyo bivuga ngo basangiye gusa bitana ibisambo. Hari ikibazo cy'ubukene bukabije. Ntekereza ko abayobozi babifite mu nshingano, cyane cyane abegereye abafite inshingano zo kongera gufa abaturage, rwose icyo kibazo kukireba bakakitaho. Ntidukomeze guharura imihanda ya Kigali ngo ise neza, tujye twereka abantu ngo kuko abo dukorera si abanyamahanga bagomba gushima ngo mu rwa Kigali usa neza. Abo dukorera n'abene gihugu bwacu, abanyagihugu bwabo no tugomba kubanza kureba bo bwabo bakishima kuvuga ati igihugu cyameze neza. Kuko bitumariye iki ko abanyamahanga baza bagakora amafoto meza y'umujyi wa Kigali usa neza, bakagenda kuvuga ati murebe u Rwanda n'agatangaza, ariko abaturage b'abanyarwanda ubwabo bakennye ntacyo bitumariye. Icyo kintu rwose Victoire Ingabire Umuhoza umbare nguce mu ijambo urakomereza aho wari ugeze ku gitekerezo cyawe. Niba ngukurikiye kuri wowe ubona hari nk'ibikorwa byagiye bikorwa mu mijyi, kuko
ngira ngo ntago wenda uvuga umujyi wa Kigali gusa ubwo nabyo urabitubwira kuko hari n'indi migi nayo ivugwa ko yitaweho mu Rwanda kuri wowe usanga mbese hari ibikorwa hari amafaranga yashowe mu bintu nibi nk'inyubako n'imihanda mu migi ku buryo wenda byo bari kuba babigeneye ikindi gihe kizaza noneho amafaranga yari kubikora akaba yajya mu yindi mishinga mu bindi bikorwa mu giturage icyo ngicyo nicyo ushaka kumvikanisha cyangwa ubibona ukuntu ugeze neza wanyumvishe rwose nicyo nshaka kumvikanisha kuko ni byiza tuvugiye dufite nka convention ni inzu nziza rwose pe iyo urebye ni nziza iyo urebye Kigali Convention Center iyo urebye ni nziza pe amatara yaka nijoro darapo ry'u Rwanda ni inzu nziza pe ariko none iyo ngiye muri icyo giturage nkareba uko umuntu abayeho ndavuga ndetse iriya nzu twari kuyubaka mu myaka yinde 10 iri imbere ariko wa muturage tukabanza tukamuha amazi wa muturage tukabanza tukamukura mu bukene nicyo ndimo kuvuga ese duhitemo kubaka imijyi abanyamahanga bashima abaturage bene gihugu mu Rwanda bo barimo bapfa mu bukene niho nsaba ngo abayobozi rwose bahindura icyerekezo babanze bazamura abaturage aho kwishimira kuratwa n'amahanga hashimwa imijyi nibyo koko ntabwo umujyi gusa wa Kigali wubatswe hari imijyi bavuga igomba kunganira umujyi wa Kigali ni ukuvuga ko imbaraga ziri gushyirwa mu mijyi ariko abaturage benshi umubare munini w'abanyarwanda utuye mu giturage ndagira ngo bibuke ibyo biturage ndakubwira maze iminsi imanuka mu biturage ya misozi hamwe usiga imodoka ku muhanda ukamanuka ukajya kureba ukuntu babayeho abantu ukavuga uti se aba bantu bayobora igihugu cyacu bibuka ko n'abaturage babaho ese bigeze banahagera barahabonye kuko ntekereza ko barahageze bahindura ingamba z'imiyoborere yabo ni nacyo rwose mbasaba bo abayobozi b'igihugu cyacu uyu mwaka 2019 basiga amamodoka ku mihanda bamanuke mu misozi hasi barebe ko abaturage babayeho bizabafasha guhinduka ingamba z'ubuturage zirebana n'ubukungu bavuga bw'igihugu cyacu kuko hari mbabarira gatoya Victor Ingabire Umuhoza hari ikindi kintu wari ukomojeho gikomeye cyakora twakunze no kucyumva koko no kuyandi maradiyo kubijyanye n'umusoro ubundi ngira ngo nta muturage nta munyarwanda utazi akamaro k'umusoro kuko niyo ivamo byaba ibikorwa nk'ibyo kubaka amavuriro kubaka amashuri kubaka iyo mihanda n'ibindi ariko wagikomojeho none nagira ngo nkubaze haba hari ubwoko bwinshi bw'imisoro kuri mwebwe kuri wowe nk'umunyapolitiki ushobora kubwira abantu uti uyu musoro ni urumvikana ariko uriya wo ntiwumvikana cyangwa uriya urahanitse ibyo hari ukuntu wabisobanurira abantu kugira ngo babyumve kurushaho ikibazo cy'imisoro nk'uko bivuze imisoro ni ngombwa irakenewe n'ujya mu bacuruzi uzasanga bakubwira ko imisoro basabwa ari byinshi ariko twe kuvuga ikibazo cy'imisoro hari udufaranga abaturage basabwa hari amafaranga menshi basabwa yandi ku ruhande atagira n'amazina udashobora no gukareka kubona uko wayita ntabwo yitwa imisoro bayita imisanzu itagira amazina mu by'ukuri umuntu wese aza ku mudugudu akakwereka ngo igipapuro ngo nguyu umusanzu w'iki nguyu imisanzu idasobanutse mwene iyo misanzu idasobanutse ni nayo iremerera abaturage reka dufate nk'ingero kuko turabyumva nubwo tuba hanze ariko u Rwanda turarukurikirana natwe umunsi ku munsi turakurikira pe tuvugana n'abanyamakuru tuvugana n'abatuye mu Rwanda nk'uko turi kuvugana uku nguku hari nk'aho hari umusoro usanzwe ibyo wita imisanzu hari aho bavuga nyine w'umutekano hari aho bavuga wo gukora isuku kumena iyi myanda kumena ibishingwe n'iyindi wenda ushobora kutwongereraho hariyo mwaba mubona nk'abaturage bavuga ko atari ngombwa cyambere bakwa umusanzu wo gutanga mu ishyaka rya FPR aragu guhera ku mukozi umuntu wari we wese atanga umusanzu wa FPR bitewe n'ikiciro arimo ngarutse guhura n'umuntu ngo wari wasabwe gutanga uwo musanzu arambira ati ngiye bambwiye ngo mu mudugudu wanjye ngo nkuremo 100
ati icyo gihe ngo mukora uko yashobotse ndaciye ku bantu bose ati kandi yabuze bantagitse gukuramo ibyo 100,000 ati ngewe ngomba kuyikuraho ari marira ndamubwira ati se waje ukababwira ko abaturage ufite bakennye badafite ibyo 100,000 aho kurira ukavuga uti nyine simbishoboye nawe ngawe nese niba ntawe uri buyakure nyine urambwira ngo ngiye mbigire nanjye ntawe makura ikibazo cya mbere abanyarwanda yuko ayo mafaranga y'umusanzu wa FPR Inkotanyi ishyaka riri ku butegetsi ko yakwa uyirimo n'utayirimo cyangwa nabayirimo umuturage bamubwira bati wowe hano mu mudugudu wawe ufite abantu 30 ingo 30 izo ngo wiyaranje amafaranga dukeneyemo ni 100,000 Nuravuga ati niba bitabonetse mote kandi biraterwa n'umuntu abantu muri zo 30 ntabwo bose bari muri ishyaka rya FPR nubwo batubwira ngo bose barimo ko ntabwo bose barimo noneho niba tarimo ubundi umuntu agomba gutanga umusanzu wo mu ishyaka abamo ariko ntabwo umuntu atanga umusanzu mu ishyaka atarimo none umuntu bakakubwira bati we dushakira 100,000 akakubwira ati 100,000 sindi ubibone birasaba ko ngewe nshaka umwanya urumva umuntu umwe musaba ubushobozi adafite nk'uwo musanzu wasaba FPR mu ishyaka ni ishyaka rifite amafaranga menshi barabyivuye bafite za miliyoni zitabarika kuki bongera muri ba baturage bakennye bakajya kubabwira ngo batangemo umusanzu umuturage wo mu cyaro uramubwira ngo buri kwezi atanga amafaranga 1,000 umuturage ubundi kera amafaranga yakuraga mu rwagwa yengaga akarugurisha mu kabari ibyo bintu byo kwenga nzagwa ntago bakibyemera barabwira bati hagomba kwenga mu buryo bugezweho busirimutse ibyo nibyo birumvikana ariko izo nganda ntazihari zo kwafasha kwenga mu buryo busirimutse naho zari ziri barazifunze nuko mvuga ko umuturage rwa rutoki rwe niyo yarubona ntari bubyazemo umusaruro ngo cyagigumba asabwa buri kwezi akibona bivuga ko nta hantu umuturage afite ari bukore ya cyagigumba cy'umusanzu ari bukore amafaranga 2,000 by'isuku none ukavuga uti wa muturage utuye hahandi muri ya misozi navuze ubundi uramwaka 1,000 cy'umusanzu uramwaka 1,000 cy'isuku 2,000 by'isuku ubundi zo muturage isuku uri kumwaka niyi ahubwo unyibukije ikintu ubundi wa mugani nk'ibyo nko mu giturage icyo twakwita gusukura inzira abantu banyuramo cyangwa imihanda nyabagendwa ntibishobora nko gukorwa muri birya by'umuganda urahamya ko koko atari ngombwa yuko nko mu giturage buri wese yagira nk'uruhare yagaragaza uko yaba ashoboye wenda bitageze ku kumukabiriza kuba yagira icyo yatanga kugira ngo n'iyo suku n'ibyo bikorwa byo hafi aho ngaho bikorwe isuku si umuturage utuye munsi y'umusozi ushobora kumurimbukiraho isuku uri kumusaba niyi kuko nagiyeyo ibyo mugana n'ibyo mpetse guhagararaho dukora cyabana na za nkaze na ya maseye n'iki hano mu mujyi badusabye amafaranga y'isuku ndabyumva kuko mfite kuberi wanjye aho nshyira imyanda birasaba ko ngira imodoka izaza kubitwara hano mu mafaranga kuyatanga ndabyumva ariko kunyaka amafaranga amwe nk'aya wa muturage uri muri ya misozi n'ubundi ya myanda yajugunya munsi y'urugo rwe mu rutoki rwiwe nta modoka izajya kwipakurura ubu mwaka amafaranga 2,000 by'isuku ngo umuturage yakureye ko nta n'isuku akorerwa ibi uduhanda tw'imigenderano bakora n'ibyo bagomba kudukora mu muganda baradukora mu gihe cy'umuganda bashobora kudukora ariko nta mpamvu yo kumubwira ngo natanga amafaranga 2,000 kuko nta modoka igera aho atuye ngo izajya kwikorera imyanda ibyo 2,000 bamusaba abimaze iki bitangwa hehe nk'uwabaza umuyobozi w'akagari avuga ko amafaranga yashyira he ku muturage w'isuku wa buri ahubwo dukomereze noneho ku kintu rwose washimangiye uvuga uti mu cyaro mu biturage kure y'imijyi barakennye no mu mujyi wenda uri buze kugira icyo batubwiraho sinzi niba abatuye mu mujyi bose niba bahagaze neza buri wese abasha nibura kurya 2 ku munsi ariko mu giturage nkurikije uko babivuga kubanza atari ibintu byoroshye ikibazo ni ukumenya ngo ubundi mu myaka nka 30-40 ishize iyo umuntu yitegerezaga u Rwanda nubwo nta bitangaza byari bihari byo kuvuga ngo hari iterambere ry'akataraboneka ariko abanyarwanda babaga bafite ikibatunga uworora akorora inka ze zikamukamira agasagurira naho ashobora kujya gucuruza ayo mata ye bigatuma abona amafaranga y'ishuri akarihirira umwana we uhinga agahinga agasagurira amasoko nta wararaga atabashije kubona ikimutunga ku munsi wa none
kuba atari ko bimeze habuze iki Madame Victoire Ingabire Umuhoza kugira ngo mu cyaro abantu babe batabasha kurya kabiri ku munsi? Ntago mvuga bose ariko hari abameze gutyo kuko turabyumva rwose mu maradiyo yaho ngaho imbere mu gihugu. Byatewe n'icyo kugira ngo abantu batabona ibibatunga bihagije. Twibukiranye ko hari n'abana basigaye bavuka baragwingiye, hariho n'abagwingira kubera yuko badafite ababyeyi badafite icyo babagaburira, ugasanga nk'abafite munsi y'imyaka 10 baragwingiye. Hari aho ushobora kugera ugasanga bagera kuri 30 na bangahe kwijana. Ni ibintu biteye impungenge. Kuki ibintu byageze aho ngaho? Niba warabashije kubyitegereza Madame Victoire Ingabire. Murakoze, ni ikibazo cyiza. ntabwo icyo kurya cyo nturwo gitekereza ku bantu bo mu giturage gusa, no mu mujyi abarya kabiri ni bakeya. Hari umuntu unyeretse kunyuza akantu ka blague anyereka Inyamirambo isafuriya iri kumbabura, nyirayo yashyizeho ingufuri na shene kugira ngo atagira, kuko ngo basigaye baza akanaterura rwose akirukankana. Urumva niba bigezeho umuntu ashobora guterura isafuriya iri kumbabura akayirukankana kubera inzara, ni ikibazo gikomeye. Ntekereza ko ikibazo cyabaye nibyo, dufite ikibazo gikomeye cy'ubwiyongere bukabije bw'abaturage. Ariko ufite ubwiyongere bukabije bw'abaturage ushyiraho n'ingamba z'uburyo bwo kubagaburira. Hari iriya politike y'ubuhinzi yakozwe mu buryo navuga buri brutal, ijambo mu kinyarwanda sindibona, guhindurira kukavuga ngo duhinduye ku buryo ubuhinzi ubundi umuturage yarahingaga agahinga yigaburira. Twibutse ko umubare munini w'abanyarwanda utunzwe n'ubuhinzi. Agahinga agahaza urugo rwe, hanyuma agahinga agasagurira isoko, kugira n'ihandi navugaga akagira urwaho bajyana akazaza akoramo minerivare, akoramo akenda ko kwambara n'ak'umugore, akazagira isizeni, akabaza ko iyo sizeni aribwo azakoresha ubukwe, aribwo azakoresha ibintu byinshi. Ibyo bintu byose byahaga umuturage ubwo bushobozi. Habayeho ivugurura mu by'ubuhinzi, bikorwa bitateguwe, bikorwa mu buryo bwihuse, ntihaba ku gihe cy'inzibacyuho, bisubiza abantu mu bukene. Ubwo iryo vugurura mu buhinzi ngo ni ubuhinzi tugomba guhingira amasoko. Ibaze ukuntu uri buhingira isoko udashobora no kwihaza. Ubwo buhinzi bwo guhingira amasoko bwasabye ko buri munyarwanda igice kinini cy'abanyarwanda aho guhinga ibibatunga mu rugo wabo bahinga ibigori byo gushyira ku isoko. Nakumenyesha ko umunsi abantu bakubwira bati twahinze ibigori aha soko dufite. Leta ihora ivuga iti isoko rirahari. Hari ikibazo cyo hagati ya leta n'abacuruzi n'abahinzi. Kuko abahinzi barakubwira bati twarahinze nta soko. Leta ikavuga iti amasoko arahari. Abacuruzi bati ntabyo tubona. Ndajya mbwira ko u Rwanda rujya kuzana ibigori nk'Ibuganda, kandi abanyarwanda barabihinze bavuga ko bafite ibigori byabuze isoko. Bakavuga ko impamvu ibyo byabuze isoko byo mu Rwanda hagomba kuba hari ukuntu byahinzwe cyangwa byabitswe bitujuje ubuziranenge. None se niba dufite icyo kibazo cy'uko twahingishije abantu tutashoboye kubika neza bikaba bitujuje ubuziranenge, abantu bakadafite icyo barya, ugakomeza ugahatiriza imyaka ikaba 5 abo bantu bahinga batagurisha, utekereza ko abantu batera imbere cyangwa barasubira inyuma? Cyo ni ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga habayeho guhindura politike y'ubuhinzi mu buryo bwihuse, nta nzibacyuho ibayeho, hatanateguwe neza n'amasoko. Tuvuge ikibazo cy'ibirayi. Abahinzi b'ibirayi ubundi bari abantu bavuga bazi ko bafite amafaranga mu gihe cy'umwero w'ibirayi. Ubu ngubu abantu benshi barimo barivumbura n'ibirayi ntabwo bashaka kujya kubihinga. Leta irabagenera igiciro, irabagenera abagomba kubagurira. Ni ukuvuga ko niba bavuze bati mwebwe birayigereye rimwe, bavuga ngo ariko uretse gukura uzakura ugurisha hariya, hari abantu ngo bahawe kuba aribo bonyine bashobora kubigura. Ni ukuvuga ko amakusanyirizo hari politike isa na monopole, nubwo bashaka kugaragaza ko nta monopole hari, ariko hari monopole abantu bamwe abo bantu bitwa ngo bahuje amakusanyirizo, ugasanga nabo ngabo nibo bagomba byonyine kubikora. Donc nta bwisanzure bihora. Ni kimwe no muri transport public, hari ayo makoperative yonyine niyo yinashobora kugira. Ntabwo ushobora kwishakira we agataxi kawe nkuko cyari umuntu yabikoraga nko mu mujyi. Umuntu aravuga ati bajya basetsa b'abayisilamu b'Inyamirambo mu biryo bavuga bati dufite udutaxi ku muhanda, amataxi mu muhanda arimo arakora akikinira igisoro, abaranga uko taxi inshuri iri kuzamuka avuga ati rubwinjizaye. Ibyo ntabwo bikibaho. Ni ukuvuga ko hagomba amashyirahamwe nawe ni monopole y'abantu bamwe. Ibyo bintu kwita monopole kugira ngo wenda n'uwaba adahita byumva neza nuko hari ikintu cyo kwikubira. Ni ukuvuga ko byafashwe n'abantu mbese
basa nkaho aribo byagenewe ku buryo abandi kubyinjiramo bigoye kuko binyibukije umugabo wasobanuye ko yavuye muri Canada azaje gushora imari mu Rwanda ngira ngo yitwa François Mutuyemungu avuga ko yaje akagura bisi nini ayeguze ngo mudage ageze mu Rwanda bamwima umurongo yakoreramo kuko yasanze nyine ari amasoko n'ishoramari risa n'irifunze rifite abarifashe bikaba ari ibintu byarangiriye aho none ariko reka tujye noneho iyo umuntu agize amahirwe akaganira n'umuntu nkawe wumva wariyemeje gukora politike kuko politike ni ukuba umuntu yumva hari ibisubizo agomba kubonera abaturage akabatega amatwi akumva icyo bashaka niba yiyemeje kuba bahagarariye agashyira mu bikorwa ibishobora kubateza imbere none nkawe nabo muhuriye mu ishyaka mwe mwumva noneho ibise mwabikosora nk'iki kibazo cy'ubuhinzi n'icyo kibazo bavugaga kijyanye n'amasoko asa nkaho afunguriwe bamwe adafunguriwe buri wese ubyifuza mwe mwagikosora mute cyane cyane duhereye kuri iki kijyanye n'uko umuntu akwiye buri muturage akwiye kuba yabona ikimutunga wenda akaba yasagura n'amasoko ariko akaba yabanje no kubona ikimutunga n'igitunga umuryango we murakoze hari ikintu abantu bakora cya mbere ni ugusa n'abasubira inyuma gatoya tukabanza tukareka umuturage agahinga mu rugo rwe akihaza tukaba tuzi ko umuturage afite icyo leta igomba gukora ni ukumufasha kureba bwa butaka bukeya afite uko bubyaza umusaruro wo kubanza kumutunga we mu rugo rwe akareba nk'abo baturage navuze mu misozi niba hera amashaza hakera ibishyimbo hakera ibijumba hakera imyumbati ni mumureke muri ako karima ke abihingemo hari ahandi hari imyanya minini hari ahantu muri za mu mutara njya mbona abasirikare bajya bahinga hari za hegitari nini niba dushaka gukorera amasoko nituba duhingaho tubanze tureke umuturage yizamure agire urwego ageraho noneho tubone kugenda duhindura ibintu izo mpinduka dushaka zigomba gutangira ku rubyiruko kuko ntabwo ushobora gufata umuntu w'umusaza wamenyera kuba gutyo ngo umuhindure ibintu ntabwo bishoboka ni nko kumurandura wese uko yarari ariko ufata urubyiruko kuvuga ko nk'ubu wowe uba ari nk'ufata ibyemezo cyangwa utanga ibitekerezo urumva wahita ubwira abanyarwanda uti buri muntu nahinge icyo yumva ashatse cyamubeshaho nk'uko byahoze cyangwa ufite ukundi kuntu bibona wabigenza ute kugira ngo ku buryo bwihuse abantu babone ibibatunga abantu babashe kubona umuti w'icyo kibazo cy'abana bagwingira ku munsi wa none kandi aribo Rwanda rw'ejo ikibazo cy'abana bagwingira ikintu kibabaza numva iteka abayobozi bavuga ngo ibiryo birahari ngo nuko abantu batazi kubitegura ibyo bintu ntabwo ari byo ntabwo umuntu yaba afite ibijumba imboga ibishyimbo ngo umwana arware bwaki cyangwa bwingire kuko cyerenze ko mu giturage ibyo byatungaga abantu ariko izo mboga ibyo bijumba ibyo bishyimbo nta bihari nibareke umuturage asubira inyuma yongera ahinge ibyo kera twitaga uburyo ngandurarugo twe guhinga ibigori byo gushyira ku isoko tutarafite tureke umuturage abanza ahinga ibihingwa ngandurarugo arera urugo rwe arera abana be bazamuke neza ave muri ubwo bukene noneho hari ubutaka leta yafashe hirya no hino ibishanga ubu ngubu byitwa ko ari ibya leta birahari byinshi unasanga binarimo gusa nta n'ikintu bikorerwamo ibyo bishanga aho hantu hose leta yafashe iyo mirima ariho abaturage bajya guhingira tubanze dukore n'iyi experience muri iyo mirima tubanze duhinga ibyo bigori hari amahegitari menshi ari mu mutara babanze bahinge n'ibyo bigori babishakira isoko babanze babone ko bishoboka kuko gufata abaturage bose ukabashyira guhingira isoko udafite utigiye ni ukubasubiza inyuma kandi kuba barabikoze mu myaka ingahe yose ugakomeza ugahingisha abantu nta soko rufite ni ikibazo gihari gikomeye niba ari cy'abantu bongere bahinge ngandurarugo bizamure bave mu bukene noneho bagire umurongo bageraho noneho impinduka zigende zikorwa buhoro buhoro ariko nibakomeza muri iyi nzira barimo batabona ko nta hantu birimo kujya turakomeza dusubira inyuma ese nyine nibutse ikindi kintu wakomojeho nanone uvuga iby'umusoro mu Rwanda hari umusoro wakwa ku butaka ku murimo umuntu afite uri ku kigero buri wese abashije bimeze bite byo oya umusoro w'ubutaka byo biteye agahinda ntekereza ko twazabifatira umwanya wabyo uhagije ni ikibazo gikomeye
kuko n'ibya twavugaga ntabwo ushobora kubwira umuntu ahantu afite niho akura ikimutunga. Tujya nk'abantu bo mu mujyi ku misoro y'amazu bavuga bati n'ufite inzu ya kabiri ugomba kuyisorera, nibyo ufite ikindi nyungu kikwinjiriza inyungu ugomba kugisorera, ariko be kugusaba umusoro uruta icyo winjiza. Kuko niba yakakazu kawe wari ugafite kakaba wakoragamo minerivare z'abana ariho, kuko nta munsi y'urugo handi ufite, munsi y'urugo rwa bisambu yawe niyo nzu yindi ya kabiri ufite mu mujyi iba mwabapangaye, hanyuma bakagusoresha amafaranga atuma udashobora no kuzayisana, atuma udashobora kwishyura minerivare z'abana nk'uko byari bimeze. N'ubundi leta ntekereza ko ni byiza iyo misoro no kugira ngo leta ishobore kugira ibyo ikora, ariko ibanze narebe abo baturage ishaka gukorera ese kurimo kubambara ubushobozi ntibagire ubushobozi. Finaloma leta yo irabona irimo irakorera ndi nireke abaturage babanze bagira ubushobozi, nuko ibambura imisoro niko niyaka imisoro, ariko imisoro iri hasi nibagabanya imisoro, kuko ntekereza ko uko waka imisoro myinshi igatangwa na bakeya benshi ntibayitange, wate mikeya wabona myinshi kuko buri wese yakumva ko nta kimutwaye, umuntu agatanga umusoro ariko akagira n'icyo asagura gituma akomeza kwibeshaho. Ariko uyu mwate myinshi ntayatanga bigenda gute? Ibyo urabifata ukabiteza cyamunara, icyo bitaje cyamunara wa muntu uramukenesheje. Ayo mafaranga ukuyemo leta ntabwo izatuma leta ikora igihe kinini. Mu by'ukuri murasubiza umuturage nyuma, ndagira ngo leta itangire itekereze ku guteza imbere umuturage, ibyo ikora no kuvuga ngo umuturage bikore kubanza irebe ese umuturage afite ubwo bushobozi, ibyo barimo bamwaka arabishoboye. Ikindi ngira ngo tujyeho ni ikirebana wambajije ubwo bukene baburwanya gute, usibye kuba baha umuturage uyu munsi kuba yakugira agahinga ibihingwa ngandurarugo, tukarwanya iyo mirire n'umuturage akongera akarya, sinongera guhura n'umugabo wambaye ipantaro yafungishije ikirere kubera ko atagifite ibyo arya. Ni nari nkomeje mu kanya mu by'urubyiruko, impindura amatwara zigomba gutangira ku rubyiruko rw'uyu munsi. Tuvuge hari abantu mu mujyi, wavuze abantu bo mu mujyi, naretse kumva umuntu w'umuyobozi muri Gasabo avuga ati abantu badafite ubushobozi mu mujyi ati bajya bababeshya ngo muzaba bamwe, ariko ntabwo mushobora kubamo, ntabwo mugishoboye kubamo, mugende. Nkibaze ese aba bantu arabohereza hehe? Niba tubazo dufite ikibazo barimo harubakwa amazu, ukavuga ati amazu umuntu yari ifite inzu yandi hona twanexe, none ko mugutse ndaguha inzu irimo chambre imwe yo kuryama, icyumba kimwe cyo kuryamamo na salo. Uwo muntu wamenyereye kuba muri yanzu yingaye kandi afite abana batanu, ntabwo bizakunda. Ahubwo dufata urubyiruko rimo rubyiruko ubu aba rwo dutuza muri ayo mazu, none urubyiruko rukure rubona ko umwanya rukuriyemo ari mutoyi. Urwo rubyiruko nirujya kubyara ruzavuga ruti nzabyara abana bakeya kuko aho ntuye ari hatoya, ariko wihera kuri se w'uwo mwana we ufite igipangu afitemo na za nexe ngo umubwira ngo amuha icyumba kimwe n'abana batanu yabyaye, kuko ajya kubabyara yababyaye kuko yabonaga afite icyo gipangu. Ariko nufata urubyiruko akaba rujya gutuzaho nirwo ruzumva neza impamvu yo kubyara bakeya, nta mwanya azafite wo kubashyiramo. Ikindi no kugira ngo tuzamure, nahoze mvuga ikibazo cyuko dufite abaturage benshi, abantu babyara abana benshi, icyo cyo kuba tuza mu mazu matoya ari urubyiruko bizaha kumva ko bagize. Ariko ikindi niba tuvuga tuti ubutaka ni bukeya aho guhinga ni hatoya, tugomba guha abana bacu uburezi dufite ireme, kugira ngo wa mwana ashobore kugira icyo yikorera kindi, ye kumva ko ari uguhinga cyangwa kumva ko leta igomba kumuha akazi kuko leta nta bushobozi ifite, ariko ahabwa ubumenyi butuma arangiza ishuri akavuga ati njye nshobora kwikorera ikintu, mu mutwe ashobora kwihangira ikintu. Ariko niba umuntu nta bumenyi wamuhaye ntabwo ashobora guhanga ikintu, kuko nyine ubwo bumenyi ntabwo wamuhaye, ntabwo afite. Amajyambere kwigomeka kwigenga, niba tugitinzeho ntabwo ari ku busa, kuko niho ubuzima n'imibereho ya benshi mu banyarwanda bushingiye, kuko wabikomojeho ko abenshi mu banyarwanda bakesha amaramuko no kuba bahinze cyangwa boroye, byose bishingiye nyine kuri ubwo butaka. Kugira ngo tuve kuri iki kibazo, mu minsi yashize rwose numvise umuntu w'umusaza avuga ati niba bansaba umusoro ntafite kuri ubu butaka, ni ukuvuga ko bizagera naho mbutakaza kuko buzatezwa cyamunara cyangwa nkabugurisha kugira ngo wenda njye gutura ahandi hato gutyo. Ibyo bintu kuri mwe mubona uburyo bwo gusaba ubushobozi abanyarwanda badafite, cyangwa kubasaba ibya mirenge, mwebwe mubona
byaba bitazabatesha niba bidakosowe bitazabatesha icyo twakwita uburenganzira bw'ibanze bw'umutungo nk'uwo ushingiye ku butaka, icyo kintu kibateye impungenge cyangwa ntagaruka ku miburo? Oya, nibyo kiduteye impungenge. Ikibazo cy'ubutaka nabwo ngo tuzagire igihe tugishakira kuko ni ikibazo gikomeye cyane. Usibye n'umusoro, urabona hari itegeko rivuga ngo ubutaka bwose no bwa leta, none ubwo butaka ukaba ugomba kuba ufite uburenganzira mu myaka 20. Ubu abantu benshi barahangayitse, ariko kuvuga ati nyuma y'imyaka 20 leta izabona ntwara, ese nyuma y'imyaka 20 nzaba, ni ukuvuga ni ukurema ikintu incertitude, sinzi uko nayivuga, donc ukurema ikintu gituma umuntu ahora ahangayitse yibaza. Reba ko umuntu avuga ati mu myaka 20 s'ubutaka niba leta ivuga ngo ubwayo ikambye ngo ibundije mu myaka 20, kandi ubutaka umuntu yarasanzwe n'ubwe ni gakondo, niho iwanyu babuhaye, niho bakoraze, none umunsi leta iravuga ngo n'ubwanjye. Urumva icyo kintu nacyo kiri mu bintu bibuza umutekano. Iyo mvuze umutekano, hari umutekano mu mutima, ntabwo umutekano w'amasasu cyangwa iki, ariko umutekano wo kumva utuje utekanye kuvuga uti ubutaka n'ubwanjye. Ni uvuga icyo ni icyambere. Icya kabiri ni uwo musoro urimo kuvuga. Umuturage aravuga ati nintabona imisoro, negeze kubivugaho, nintabona umusoro bazaguteza cyamunara. Ibi bikaba bivuga ko turi kujyana he, turimo turubaka mu by'ukuri u Rwanda rw'abifite, kandi umubare munini w'abanyarwanda dufite ni abakene. Ndavuga nese abantu batuyoboye uyu munsi bayoboye u Rwanda baragira ngo bubake u Rwanda rw'abakene gusa, rwa Rwanda nyine rugaragarira muri Kigali gusa, none se babandi bo muri ya misozi biragenda gute? Ariko Madame Victoire Ingabire Umuhoza, nziko ukunze kubisobanura yuko ugerageza kwegera abaturage kugira ngo wumve impumeko yabo, kugera no ku isoko ukareba uko ibiciro bihagaze, ariko aho mu isoko ni naho bamwe basoresherezwa. Ibyo twagiye twumva ku maradiyo ko rwose abaturage babivuga, ntituzi niba byarabereye hamwe gusa. Twumvise nko mu Ruhango, twumvise Vunga, aho umuturage yavugaga ko nibajyanye ihene ye isoreshwa ikinjira, n'uwayiguze nawe akaza kuyisorera isohoka, mbese ko ikintu gishobora gusoreshwa inshuro ebyiri. Ibyo bintu ni ukuri warabyiboneye? Hari n'uwavuze ko ngo akazi yabashije kubona ari ako gufata isekuru ye n'umuhini akinjira mu isoko akirirwa ategereje, yagira amahirwe akabona uwasekurira nk'isombe agahemberwa yuko yasekuriye nk'uwo muntu isombe. Ariko ko n'ibyo ngibyo nicyo gikorwa ubwacyo ko agisoreshwa, yaba yabonye wasekurira yaba atamubonye. Ibyo bintu ni ibintu mwahagazeho, ni ibintu mwumva bikoranwa inyurabwenge, ni ukuvuga bikorwa hashyizwe mu gaciro koko ikiguzi cyangwa ikigero cy'umusoro umuntu akwiye kwakwa? Ni ibintu wabonye cyangwa ni amakabyankuru? Oya, ntabwo ari amakabyankuru, ni ibintu birahari. Umuntu yinjiza ihene ye mu isoko agasora, yayicura atayigurishije atabonye umuguzi, nabwo bakamusaba kongera gusora, kandi ejo niyongera kwigarura bizagenda ugasanga ya hene icyo wari uyitezemo ntacyo ushobora gukuramo. Ikibazo gihari ni iki, hari gahunda yashyizweho yo kugira ngo imisoro bayidesantralize, noneho no mu ntara no mu mirenge abantu bishakire imisoro. Ariko iyo misoro rero uko ukuntu bayishakira hafi, nibyo navugaga, uko usabye mikeya ugasaba n'ubushobozi bw'umuntu afite, umuntu yayitanga. Ariko nusaba umuturage ukamusaba imisoro adafite ntayazatanga. Igikurikiraho ni bya bintu byo gufata ibintu by'uko biteza cyamunara hanyuma agahinduka umukene. Ibyo bintu by'imisoro byo kuvuga ngo imisoro ibe decentralize mu ntara, abantu noneho hari ikintu bavuga ngo ni imihigo. Hanyuma iyo mihigo, ibundi mihigo ni myiza, answandi gukangikora muri entreprise twakoragamo, twagiraga imihigo koko, nikavuga ati nzagera kuri iki bihereye hejuru kugira mu gihe cyo mugeraho. Ariko ikibazo cyo guhiga imihigo ukavuga ngo nzasoresha, nzinjiza amafaranga, ntabwo urugero nafasha hano hafi, ariko mperutse kuganira n'abaturage mu minsi yashize bampa izo ngero z'iyo, bakavuga bati dufate yara centre commercial, donc karakantu k'ubucuruzi, akavuga ati ngewe ngo yarahize mu kantu karimo abacuruzi 30 kwazakuramo miliyoni 32. None nkabaza se muri izo miliyoni 32 mwebwe mu bacuruzi 32 ni mu baremfashe kugira ngo byorohe kubara, murumva buri wese azashobora kubona nibura miliyoni 10. Atese nabona miliyoni 10 nzikuye he nibura mu kwezi? Ni wa mucuruzi, nimvuga ubucuruzi mbere ko ducuruza ikibiriti, umunyu, utwatuntu dutoya mu giturage abantu bakina, ndavuga kaga centre k'ubucuruzi ko mu giturage, akakubwira ati nibura amafaranga ngiye nshobora kubona nakwinjiza ni 300.
niyo 300 ndakuraho ya patante ndakuraho wa mugani wa musoro ndakuraho ugasanga umuhigo uwo muyobozi wabo yaje kubabwira ntago ntibushobora kuvamo none ko budashobora kuvamo ntago umuyobozi abyitayeho arabwira ati njyewe geneye nizo miliyoni 32 niko nahize mugomba kuyakuramo none ugasanga ni hahandi yabonye yabakamye hari jambo ryiza wahoze ari umuvunyi yigeze kuvuga madamu Ganza iravuga ati abantu barakama bagakama abantu no mu manu bakabakama iyo abonye maze kubakama nta kintu kibabyazamo niho ajya nyine muri rya soko ugasanga n'uwo wazanye isekuru barimo baramubwira ngo sora umuntu arasekuye umuhaye igiceri cya 50 udaguhagaze hejuru ati ayo 50 sigara naho 20 umpe 30 kandi wa muntu ubwo yari yaje agira ngo aze kureba ko aza gutahana kunyu ko kubishyira mu buryo by'abana cyangwa atanu tudagara n'utuboga aze kubona uko aza gukora ubugari bwo guhaba abana nibura ya mirire nibe ayirwanya donc hari ikibazo gikabije rwose ngira ngo ni ingingo sabe leta bagerageze bagabanye iyo mihigo yo gusaba abanyarwanda ubushobozi badafite ntabwo bafite nibemere ko dufite abaturage bakennye babake kuri duke bafite n'ibyo abaturage bagomba gutanga imisoro babake kuri duke bafite ariko banatwake ugomba kudutanga ufite ubushobozi noneho baracyo abantu bagire aho babanza kwigeza kuko leta ntabwo igomba kwireba yonyine ngo yibagirwe n'abaturage bayishinzwe kuko leta ibereyeho abaturage nibanzire ko abaturage babeho nayo izabaho abaturage bayo bariho ariko kuri wowe ni nkaho ugira uti hakwiye uburyo bwo gufasha abaturage cyangwa bwo kubaha uburenganzira bwo kugira ngo bakore ibikorwa bishobora gutuma bikubahaza bagira icyo babyaza umusaruro noneho no gusora basore kuko biri mu kigero bitari ukubigereza nkurikije uko bisobanura ni nkuko nguko twajya ku yindi ngingo rero kuko mu kiganiro twagiranye ku itariki ya 17 Nzeri umwaka wa 2018 wasabye ko niba hari abatekereza ko bakemura ibibazo biriho mu Rwanda banyuze inzira y'intambara ko bakwihangana bakareka ugatakamba ndetse ugahura n'abayobozi bakuru ndetse baba barimo n'umukuru w'igihugu bwe kugira ngo umuti ubonerwe mu nzira y'amahoro. None Madame Victoire Ingabire Umuhoza muri izi mpande zombi hari abo ubona baguteza amatwi? Navuga ko mu by'ukuri ntabwo ndatangira contact n'izo mpande zose uvuga kuko njya kugira ngo ujye gushaka umuti w'ikibazo ugomba kubanza kukireba no mu mizi no mu mihamuro ariko ntekereza ko igihe nzabasaba ko duhura bazanyumva kuko ngira ngo bose bamaze kubona ko ari ikibazo gihari ari ikibazo umukuru w'igihugu Perezida Kagame amaze iminsi avuga ati u Rwanda rubanye nabi n'abaturanyi u Rwanda rubanye nabi n'ibihugu duturanye igihugu cy'u Buganda igihugu cy'u Burundi tugati wenda handi biragenda tari ku gihugu byombi tubanye nabi ikibazo kiri he ikibazo kiri mu mpunzi ari impunzi z'abanyarwanda ari impunzi z'abarundi ntekereza ko umuti w'ikibazo ntabwo ushobora kuboneka izo mpunzi ubwazo zitabigizemo uruhare n'ubu niyo mpamvu nongera gusaba ari ubuyobozi bw'igihugu cyacu kumva abanyarwanda ntabwo gukemura ikibazo cy'impunzi ari ukubabwira ngo mutahe nta mpamvu n'imwe igihari ukajya kubwira oni ngo impunzi ntizongereye guhabwa ibyangombwa ngo kubera ko mu Rwanda nta kibazo gihari ibyo ni ukwigiza nkana ntekereza ko FPR amahirwe dufite nuko yabo abenshi bayirimo babanje kuba impunzi bazi ikibazo cy'impunzi nabo ngira ngo ubutegetsi bwabanje bwariho ari bwa Kayibanda bwa Habyarimana bwarabwiraga ngo batahe ariko ntibatashye bazi impamvu batatashye izo mpamvu zatumye badataha nibumva ko nazo ziri gutuma impunzi z'uyu munsi zidataha noneho bemere twese no guca bugufi birasaba twese guca bugufi birasaba twese koroherana bemere bumve impunzi bashaka urya ikibazo cy'impunzi cyakemuka muri bwa buryo nabo bashakaga kugikemukamo bidakemuwe nk'uko mu nzira nabo bakoresheje ntabwo nifuza ko bakoresha hari umuntu wakongera gukoresha intambara kugira ngo ikibazo cy'impunzi gikemuke kugira ngo ikibazo cya demokarasi turimo tuvuga mu Rwanda gikemuke ni ibibazo bishobora gukemuka habayeho ubushake abana bagahura bakaganira ntekereza rero ko impande zose zirabibona zirabyumva wa mugani zigaze kujashaka umwanya uzashaka uburyo nazareba abo bireba bose nkaganira nabo nkabasaba ko twese twaca bugufi gukunda igihugu cyacu kuvuga abaturage b'igihugu cyacu batagomba kongera kumena amaraso
hanyuma abantu bagashaka uburyo icyo kibazo cyakemuka mu mahoro. Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, hari impuzamashyaka izwi ku izina rya P5 ihuriwemo nyine n'amashyaka 5 na FDI inkingi irimo, harimo ihuriro nyarwanda RNC, harimo PDP Imanzi, harimo PS Imberakuri, harimo Amahoro People Congress. N'amashyaka mu minsi yashize twabonye yanditse inshuro 2 yandikira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda amubwira ko yifuza rwose kuba yavugana nawe mu rwego rwo gushaka umuti watuma nyine abanyarwanda u Rwanda rubona ibisubizo mu nzira y'amahoro, mu nzira yo kuganira, kujya impaka no kubonera umuti ibyo bibazo. Kuri wowe ufite icyizere cy'uko iryo jwi n'ishyaka ryawe ririmo, iryo jwi rishobora kuzumvikana? Ijwi rizumvikana nk'uko nabivuze, birasaba ubushake. Ntekereza ko abayobozi b'igihugu cyacu nabo bakunda u Rwanda. Niba barukunda, nibemere bace bugufi, bumve icyo dusaba cy'uko abantu bakwiye kwicara bakaganira. Hari ikintu abantu kenshi bakunda kwibwira cyangwa kwibeshya, ntakunda logique abantu bakunda kujyamo ngo iyo utarwanye ngo urekane ko ufite imbaraga ngo ntabwo umuntu akumva. Ntabwo kumva urusha imbaraga, wowe utekereza ko urusha imbaraga, ntekereza ko ari bwo butwari. Kuko iyo ugiye kuvugana n'uwakurushije imbaraga, wakurwanyije akakurusha imbaraga, nta butwari uba ugifite. Ariko buryo bufite ubutwari iyo wemeye no kumva uwo wumva ko urusha imbaraga. Niba rero abayobozi b'igihugu cyacu bashakira igihugu cyacu amahoro, nk'uko Perezida Kagame n'uje avuga ati tugomba kurangiza ikibazo cy'abaturanyi mu neza, ntabwo ineza nta yindi mbona atari ukwemera kuganira n'izo mpunzi ziri gushaka gutera ibyo bibazo, n'izo mpunzi ziri muri ibyo bibazo, ndetse n'impunzi z'abarundi ziri hano u Rwanda ruregwa ko rushyigikiye, nazo ikibazo cyazo kikarangira. Iyo neza ikaba ku mpande zose, ari mu Rwanda rw'i Burundi, ari n'u Burundi rw'u Rwanda, nuko ko izo mpunzi zifite uruhare. Ntabwo rero igihe abantu bazaba badashaka kumva impunzi ngo bazitega amatwi, ntabwo ikibazo kizarangira neza. Ariko uretse n'ibijyanye n'abo banyamahanga bahungiye mu Rwanda, Perezida Paul Kagame mu minsi ya vuba akomoza bari kuri mwebwe mwibumbiye muri iriya mpuza mashyaka P5, mwanditse nyine musaba yuko haba rwose kuganira n'umukuru w'igihugu. Abikomozaho yavuze ko kuganira yumva ari ibintu umuntu atavuga ngo ntibishoboka, bitandukanye n'ibyo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga we yavugaga ko nk'ayo mashyaka avugwa kuri we atanayazi, yumva ari ashobora kuba ari amashyirahamwe, wumvaga ari ibintu yoroheje, atabyumva nk'ibintu bikwiye guhabwa agaciro. Ariko ibyaje kuvugwa nyuma ye n'umukuru w'igihugu, nakubaza nti byaguhaye icyizere ko ibyo mwanditse musaba bishobora kwakirwa bikajya no mu bikorwa? Sisi byampaye icyizere kuko nk'uko nabivuze mu kanya, ntekereza ko Perezida Kagame afite ubunararibonye mu by'impunzi zisaba, kuko yabaye impunzi igihe kirekire, azi impamvu yagombye gutaha akoresheje intwaro. Ntekereza ko azi aho igihugu cyageze igihe habaga imirwano. Ntekereza ko akunda u Rwanda ku buryo atakwifuza ko u Rwanda rwongera gusubira hariya. Akaba ari byo bimpa icyizere ko nshingiye kuri ibyo byose ari umuntu ushobora kwemerera kumva ko abantu baganira ibibazo bigakemuka, atagombye gukoreshwa inzira nk'iyo nawe yagombye gukoresha. Ngira ngo kubera ko nawe nk'umunyapolitiki urakurikira, hari abandi bavuga ko bavanye amaso, mbese bumva rwose nta cyizere bafite cy'uko abategetsi bakuru b'u Rwanda bashobora kwemera kuba baganira n'abo batabona ibintu kimwe nabo, bakagira n'impungenge z'uko hashobora kuba ikibazo gikomeye cy'uko binabayeho hari abatakwemererwa kuganira, gushyirwa mu mubare w'abaganirwa nabo. Kuri mwebwe mwumva n'ibiganiro byabaho
bikwiye guhuza bande? Ese hari utagira uburenganzira bwo kujya mu biganiro nk'ibyo? Uvuga iki ku bavanye amaso? ndagira ngo mbwira usibye n'abavanye amaso baraho hari n'abari mu gihugu hano tuganira ngasanga barakuye y'amaso. Hari abantu hano mu gihugu rwose bihebye bavuga bati rwose ibintu byararangiye nta kintu usibye intambara niyo yaturokora. Ndagira ngo mbwira abantu bose bihebye abantu bakuye amaso mbahumurize haracyari icyizere, nibagira icyizere ko ibintu bishoboka guhinduka. Muri politiki ntabwo ari ibintu biba bihagaze hamwe, ni ibintu binyeganyega buri gihe, donc ntabwo ari statistique, si ibintu bihagaze aho, ni ibintu bihinduka kenshi. Mu kanya wari umaze kuvuga uti minisitiri w'ububanyi n'amahanga yavuze, wumva ari ibintu asuzuguye, atari ko umukuru w'igihugu aje usanga avuga nkaho ari ibintu bishobora kwemerwa. Ndagira ngo mbwire abantu be kwiheba, haracyari icyizere. Abantu be kuvuga ngo hari udashobora guhura n'undi. Icyambere ngira ngo mbwire abantu, u Rwanda ni rumwe n'umunyarwanda waruvukiyemo, yaba n'uwavukiye hanze ariko ari umunyarwanda, ni umunyarwanda. Donc nta Rwanda ebyiri zizabaho. Nuvuga ko urwo Rwanda buri munyarwanda wese twese dufiteho uburenganzira bungana. Nta muntu ushobora kubwira undi ngo uri mubi kundusha ku buryo utagomba kuba mu Rwanda. Umunyarwanda yaba mubi yaba mwiza n'umunyarwanda, nta handi agomba kuba ni mu Rwanda. Ni ukuvuga ko muri ibyo biganiro rero nta muntu wavuga ngo bariya ni babi simbashaka, waba ubaheje. Itegeko nshinga ry'u Rwanda ritubuza guheza, ndetse dufite n'itegeko rihana iby'amacakubiri. Ni ukuvuga ko nta munyarwanda ugomba guhezwa muri ibyo biganiro. Abanyarwanda bagomba kubijyamo niba abanyarwanda hari abari mu gihugu bwa mbere, abayobozi b'igihugu bagomba kuba babirimo, hari abo mu mayobozi y'amadini, hari noneho n'amashyaka y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ngira ngo hagire ikintu cyumvikana, kutavuga rumwe n'ubutegetsi ntabwo uvuga ko uri umwanzi w'ubwo butegetsi. Hari ibintu ubona mu kanya nasese ngo ibibazo mbona mu gihugu, niba ntabibona kimwe na leta ntabwo uvuga ko leta nyanga, kuko nabo ni abanyarwanda, twese turi abanyarwanda. Ariko icyo tugomba gukora ni ugushaka uburyo twese duhuriza hamwe, tugashakira hamwe icyiza cy'igihugu cyacu. Icyiza cy'igihugu cyacu rero ntiwagishakira igihugu utagishakira umunyagihugu. Ntiwavuga ngo ashakira icyiza umunyagihugu hari uvuga ngo uriya ntagomba kubamo cyangwa se navugana nawe. Abanyarwanda twese tugomba guca bugufi, tukemera tugahura, tukagana, tukarangiza ibibazo by'igihugu cyacu. Hari ijambo nkunda kuvuga, abanyarwanda dushyize hamwe nta cyiza cyo kuri iyi si tutageraho uruhare. None mu kanya nkomoza ku cyo wowe ubwawe waheruka kudutangariza mu itangazamakuru ryacu, aho nyine wavuga guti rwose ndatakamba ngo uwaba yaravanye amaso yumva ko inzira ishobora gukemura ibintu ari ukunyura y'intambara, uti rwose mwe mwihanganye. Ariko nyine ukanavuga uti ndashaka kuvuganira n'abafite ubutegetsi n'umukuru w'igihugu. Mu kanya mubaza nti muri izi mpande zombi ninde waba yaraguteze amatwi? Bitumye nanibuka ko mu minsi yavuba ishize habaye ibitero. Hari igitero cyabaye mu burengerazuba bw'u Rwanda. Ibyo ngibyo umuvugizi w'ingabo yarabisobanuye, ndetse aza no gusobanura iby'igitero kindi cyabaye mu majyepfo y'u Rwanda. None mbere yuko tujya ku yindi ngingo, Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, ntabwo ibyo bintu biteye impungenge ko u Rwanda rwaba runyuzamo rugaterwa, hanyuma ariko mu gihe wowe uvuga uti abantu bakwiye kwicara bakaganira bakabona umuti, bagashakira hamwe umuti w'ibibazo biriho? Niba ibyo bintu bidakozwe byo kuganira, aho ntabwo nyine n'abo ngabo batera bazaba bari kubona aho bahera bavuga ko nta gikorwa. Nk'uko wanabikomojeho muri 90 FPR Inkotanyi itera yavugaga ko ibibazo byariho, ibibazo by'impunzi ko bitigeze bihabwa agaciro ngo bikosorwe cyangwa bibonerwe umuti mu gihe kitarambiranye, ko byari byararengeranye. Izo mpamvu abo batera nibazishyira imbere, abari ku butegetsi bazabasha kuvuga iki? Murakoze. Hari impamvu koko nyinshi zishobora gutuma abantu batera igihugu. Umbabarire, ubona abanyarwanda bibateye impungenge cyangwa baravuga bati igihugu cyacu gifite ingabo zihagije n'ibikoresho, nta mpungenge dufite? Ibintu umwuka uhari n'uwuhe? Bafite impungenge ntazo z'ibyo bitero twabonye mu minsi ishize nk'uko byemejwe n'umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda?
ababa bafite impungenge wenda baba ari abegereye aho ibyo bitero biri, ariko hano muri Kigali nta muntu ndumva ahangayikishijwe n'ibyo bitero, ariko nkuko nakubwiye harimo n'abibwira bati wenda cyaba aricyo gisubizo. Ariko nagira ngo mujye mbanze mbwira abantu ko kumena amaraso ntabwo aricyo gisubizo. Ese mbaze, iyo wateye ugatwika bisi hagapfamo umuntu wari ugiye kwisurira Nyirasenge Kigali, umwana w'umunyeshuri wenda wari uje kwishakira Kaminerval Kigali, muri bya bibazo wari ufite ikibazo kiba gikemutse n'ikihe? Ntacyo. Iyo wateye uturutse muri Kongo hanyuma amasasu akagenda akagwa ku bantu hakagira abantu bapfa, ese cya kibazo ubu ufite, hari ibibazo by'impunzi nabivuzeho, hari ibibazo by'ubukene nabivuzeho, hari ikibazo cyo ko nta bwisanzure buhari mu gihugu. Iyo umenya amaraso hakagira abantu bapfa, ese bya bibazo uba wabikemuye? Reka dufate urugero, FPR igihe yateraga u Rwanda muri 1990, nayo ibibazo bihari mu Rwanda dufite uyu munsi yavugaga ko ibyo ije gukemura. Ese byarakemutse? Ntabwo byakemutse. Ngewe muri principe yanjye ntabwo nemera ko ibibazo dufite byakemurwa na Kalachnikov. Niyo mpamvu saba bazifite nibazirambike hasi, dushaka uburyo haba ibiganiro. Wenda bazavuga ngo bazifashe ariko ibyo biganiro byane, ariko niyo bazifata ntabwo ibibazo dufite, kuko FPR iyo bibibyo yaba ibi bibazo dufite nibyo byari FPR itera, iyaba byarakizwaga n'intambara ntabwo uyu munsi tuba tubifite. Ni ukuvuga ko intambara Kalachnikov ntabwo irangiza ibibazo by'impunzi, irangiza ibibazo by'ubusumbane hagati y'Abanyarwanda, ntabwo irangiza ibibazo byo kutadafite demokarasi. Ibi bibazo ni ibibazo birazarangizwa dushyizeho ubutegetsi bufite umurongo Abanyarwanda twese twumvikanyeho, buri munyarwanda akibonamo, buri munyarwanda kwumva ko afite uruhare mu miyoborere y'igihugu cye. Nibyo byonyine bizarangiza ikibazo. N'ubundi niba natera bagafata ubutegetsi nabo bazakora nk'ibyo FPR irimo gukora, ntabwo bazarangiza ikibazo kuko bazajya kurwanira ubutegetsi, ntabwo bazarangiza ibibazo biri mu baturage. Cyo nifuza nuko turangiza ibibazo biri mu baturage bituma impunzi zibaho tukabirangiza, ibibazo bituma ubukene bubaho tukabirangiza, ibibazo bituma haba ubusumbane bikora. Ibyo bibazo nitubirangiza nta mpamvu yo gufata imbunda. Niyo mpamvu uyu munsi nsaba ubutegetsi buriho nibwo bufite uruhare runini rwo gutuma abo bafite uwo mutima wo gufata imbunda bazishyira hasi. Ubutegetsi nibwo bufite uruhare runini, ni rwemera ko abantu baganira, dushakira umuti ibibazo byose namaze kuvuga, hanyuma barebe ko izo mbunda barazirambika hasi, kuko nuzasigara inyuma akanga nta mpamvu nimwe azaba afite, kuko bya bibazo tuzaba twabikemuye, tuzaba twashyizeho umurongo wo kubikemura. Rwose twaganiriye umwanya uhagije ku bintu bijyanye n'imibereho y'abaturage, nibyo twahereyeho, uko abaturage babayeho, ukuntu batorohewe n'ubuzima bwa buri munsi. Ahangaha nyine noneho twari twinjiye no gukomoza ku kibazo kijyanye n'iby'umutekano, uretse nk'ibyo ngibyo twakomozagaho by'ibitero byagiye bivugwa mu minsi ya vuba, ariko noneho hari n'umutekano w'abantu ku giti cyabo. Nguhaye nk'urugero nk'ejo mu kinyamakuru Igihe, ni ikinyamakuru cya hafi y'ubutegetsi, basobanuraga yuko urwego rw'ubugenzacyaha ruri gukora iperereza ku rupfu rw'umugabo witwa Hakizimana Emmanuel, ngo wari uzwi nka Bienveni, wari umaze iminsi yaraburiwe irengero. Ibintu byo kuburirwa irengero mu Rwanda ntabwo ari urugero nkuru nguru gusa, ni ibintu twumva hato na hato, kumva ibunaka bahatoraguye umuntu wishwe. Ngira ngo abavugwa nabo bibaho, itandukaniro ni rinini. Hari abashobora kuba baburirwa irengero ntihazagire ubimenya, hari abicwa ntibazagire ubimenya. Nagira ngo nkubaze niba ibibazo by'umutekano w'abantu ku giti cyabo mutabikurikirane hafi, ngo utubwire niba bidateye impungenge, cyane cyane ko ngira ngo tunakomoze ku kibazo cy'uko twashaka kumenya ese muri FD Inkingi nta bantu mufite baba baraburiwe irengero muri iki gihe, baba bafungiwe ahantu mutazi, nabyo ugira icyo bitubwiraho, kuko hari abantu wumva batatse bavuga bati umuntu mwene wacu arafunze ariko ntituzi aho afungiwe. Ibyo ngibyo ni ibintu byagiye bibaho akenshi mu Rwanda. Wenda umuntu yagira amahirwe nyuma y'icyumweru bakazamubwira bati umuntu wawe afungiwe aha n'aha, ariko byari byarabanje gusa nkaho bigizwe ubwiru. Kandi mu by'ukuri amategeko y'u Rwanda atemera ko umuntu
afungwa ngo abuzwe uburenganzira bwo kubwira umuryango we ko afunzwe cyangwa n'uwamuburanira ko afunzwe. Ibyo bintu ku munsi wa none ntibiteye impungenge mu Rwanda, ntibiriho, ntibikabije? Murakoze. Ni ikibazo gikabije kandi ntajya numva abayobozi b'igihugu cyacu bavugaho. Iyo bari kuvuga umutekano, iteka bakunda kuvuga ngo mu gihugu cyacu dufite umutekano. Umutekano ntabwo ari uko dufite amahoro, ntabwo ari uko nta masasu arimo avuga ngo tuvuge ngo hari urugamba ruhari rukomeye. Ni umutekano w'uko umuntu ashobora kuryama agasinzira akavuga ati nta kibazo. Ni umutekano w'uko umuntu adashobora kumva ngo umuntu we yabuze. Ibyo uvuze nibyo biri mu bintu bintera impungenge cyane, kuko abantu benshi bavuga ati umuntu wanjye yarabuze, kandi umuntu akabura neza agahera pe. Nzi dufite abantu babuze. Dufite madamu Iragena Irimine yarabuze ubu hashize imyaka 2. Ntabwo byumvikana ko umuntu abura, abantu bagatanga bakabaza bati umuntu yarabuze, umuntu agakomeza bikitwa ko yabuze pe, nkaho ari urushinge mu byatsi. Kuri madamu Irimine Iragena hari n'abantu bemeza ko bazi neza ko yatwawe n'abashinzwe umutekano. Ayo makuru murayafite? Ayo makuru ndayafite. Ibyo bamutwaye yakoraga ku bitaro bya Roi Faisal, Mwami Faisal. Donc bamutwaye yatwawe n'abantu bo mu nzego z'iperereza, atwarwa n'imodoka na plaque n'ibyo byose ibintu birahari. Donc ntabwo ari wa muntu batwaye kwa kundi wenda bagutwara bihishe cyangwa ikindi umuntu batwaye bigaragara ku mugaragaro, nuko bose barabizi. Nicyo kibazo nyine, kumva ko umuntu yatwawe n'inzego zizwi, hanyuma n'abanyiri umuntu bakajya no kubaza muri izo nzego, imyaka 2 igashira batakubwiye bati umuntu hari icyange. Nakomezaga kugira ikizere nkavuga nti bazamutugaragariza bakatubwira bati twamusanganye icyaha iki n'iki, bakamushyira mu nkiko. Donc ni ikibazo gikomeye, ntabwo ari wenyine, hari abantu benshi babura. Ntekereza ko ari ikibazo nasaba abayobozi b'igihugu cyacu iyo bavuga umutekano bajya bazirikana n'umutekano w'umuntu ku giti cye uzimira, umuryango ukabura w'umuntu we yazimiriye. Abantu ni benshi, mwabivuze, hari n'amaraporo menshi akunze gusohoka, hari abantu benshi bazimira. Ndavuga ku kibazo cya warombaje mu barwanashyaka bacu. Dufite vice president Twagirimana Boniface, kugeza umunsi ntabwo tuzi aho ari. Twabajije inzego zibishinzwe, ndatubwira ko bari gukora amaperereza, ntabwo baratugaragariza ahantu ari. Donc ni ikibazo mu bandi barwanashyaka, nibura kugeza uyu munsi nta muntu bambwiye ko hari uwagize ikibazo. Nkuce mu ijambo, iyo ikibazo nka kiriya cya Boniface Twagirimana n'abandi baba abo mu ishyaka rya FDL inkingi, baba n'abandi banyarwanda basanzwe, baba abo mu mashyaka, baba n'abatayarimo, bahura n'akaga nk'aka ngaka, aho ntibifite uburemere bukomeye ku buryo wenda hari naho mwicara mukumva mukwiye no kubigeza ku mukuru w'igihugu, kuko inzego zindi mushobora gutegereza amaso agahera mu kirere? Niyo mpamvu mvuze nti ndasaba abayobozi b'igihugu cyacu ko iyo bavuga umutekano n'icyo kibazo cy'ibura ry'abantu bajye bagitekerezaho. N'icyo kibazo cy'uko umuntu abura, nk'urwo rugero rumaze gutanga rwavuzwe mu gihe hama bugacya umurambo bakawusanga aho ngaho. Kandi nyamara kenshi iyo bimwe navuze kare, iyo turimo twamamaza umujyi wa Kigali tuvuga ko ari umujyi utekanye umuntu agendamo, ariko nyamara hirya aho ngaho abantu bapfa bakabasanga mu makarito, abandi bakabura. Nabyo bajye babitekerezaho. Ntabwo tugomba gutekereza ku mutekano w'abamukerarugendo cyangwa w'abanyamahanga bazaza kutureba gusa ngo tubarasire tubabwira ngo umujyi wacu uragendwa. Ariko ndongera kugaruka kuri cya kindi, nitubanze turebe umunyarwanda, umwenegihugu, ese aratekanye. Kuki twatekereza ku mutekano w'umunyamahanga uzadusura, ntidutekereze ku mutekano w'umunyarwanda iwe mu rugo umuntu aryame yumve ko nta kibazo. Umuntu agenda mu muhanda avuga ati ninafatwa n'inzego z'umutekano cyangwa ziperereza cyangwa nizinafata, ariko zizashyira ahagaragara, zikurikiza amategeko, abantu bamenye ko nafashwe, bamenye impamvu nafashwe. Icyo ni ikintu nacyo gikwiriye gucika mu gihugu cyacu, kiri mu bintu biri gutera gituma abanyarwanda babaho mu bwoba, kubera ko bavuga ati niba mfata, usanga abantu bikanga. Reka ngo urugero rworoshye, ntuye ahantu ku muhanda hahora abantu bitambukira, ariko umuntu uhanyuze akabona bahatambutse, aragenda akabwira abandi ati kwa Ingabire baramurinze, hahora abantu bambaye civile kandi ari abantu. Donc ntabwo ari ukuri, abantu barahahamutse teruma ko bikanga umuntu wese, bakumva ko ari maneko. Abamaneko koko barahari ni benshi, buzuye igihugu pe, barahari ni benshi, ariko bakanze abantu ku buryo
abantu navuga ko babaho muri ubwo buhamuke bakabaho muri ubwo bwoba nkaba ngira ngo rwose ubuyobozi bureba ukuntu ibyo bintu bwabigabanya umunyarwanda abeho ari mu gihugu cyo mva yisanzuye ubundi barasubira mu wamukane abo umutekano apa iyo ureba hanze gutyo ubona nta bibazo bihari nkanjye numva nta kibazo mfite hagize icyaba nta kibazo ntabwo binteye ubwoba ariko bagabanya icyo kintu cy'ubwoba mu banyarwanda bagabanya izo nzego zitwara abantu zikayora umuntu ku muhanda umuntu akavuga ngo abantu ngo umuntu yaratambutse abantu baramuyora ejo bundi umuhungu tubana hano Anselme yagiye i Butare hanyuma kiva muri baramugose umuntu ngo umupolisi ngo ndamushaka imufata mu mashati n'ibiti byose yakijijwe n'abaturage ko batabaje ibyo bintu byo gufata umuntu ugashaka kumuyora urunda mu modoka kujyana niba bihagarike niba umuntu afite ikibazo hari amategeko nibakuzanire manda ugende witabe bakubwira ibyo bakurega ariko nje gufata umuyora bagusunikira mu modoka bagutwara abantu bongeye kumenya aho wazimiye bihagarare kuko nabyo ni ikibazo cy'umutekano amajyambere duhora tuvuga amajyambere duhora duharanira nikagatambwe kaburi munsi ubwo dutangiye umwaka w'ibihumbi 2019 urumva ari iki wifuriza u Rwanda n'abanyarwanda muri uyu mwaka w'ibihumbi 2019 murakoze icyo nifuriza abanyarwanda bose icyo nifuriza igihugu cyacu cy'u Rwanda ni amahoro kuko ndabona turi kugenda dusatira inzira zo kuyabura nkaba nsabura umunyarwanda aho ari hose ngo yicara atekereze umwaka wa 2019 akore ku buryo yubaka amahoro muri we amahoro ya mugenzi we n'amahoro y'igihugu cyacu nifuriza abanyarwanda bose kuzagira uburumbuke nabivuze turi kujya mu bukene bukabije ahubwo mu mwaka wa 2019 uba intangiriro yo gutangira gusohoka mu bukene nkaba rero mbifuriza bose isa n'ihirwe y'umwaka wa 2019 nibyo murakoze kugira ngo amahoro mu mitima abemo amahoro abe mu banyarwanda amahoro mu gihugu cyacu birareba abanyepolitike bose b'abanyarwanda ari abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'abari ku butegetsi kumva ko amahoro ari ikintu tugomba gushyira imbere impamvu zose twazivuze sinzisubiramo ziriya mpamvu zose ziri gutuma u Rwanda rujya aho dushobora kubura amahoro kuzikuraho ariko abambere b'ingenzi bafite inshingano ikomeye ni abafite ubutegetsi ubu ngubu mu Rwanda nibo ndimo gusaba ngo bakore ku buryo ziriya mpamvu zose twasesenguye zishobora gutuma tubura amahoro zibeho ariko kandi n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi babandi mvuga bumva barambiwe bategereze barebe niba koko nta kiri mu gukorwa be kugira ishyushyu ryo kwihutisha ibintu wambaje tuhabivuza hashize amezi 3 gusa ni makeya ntabwo amezi 3 ibibazo byaba bikemutse n'inzira ndende bihangane ikindi nsaba kugira ngo tugere mu burumbuke nacyo mu bundi ni leta mbanza kugisaba kugerageza kureba ingamba bafite zo kurwanya ubukene bakazisubiramo kuko ubukene ntabwo urimo kuva ahubwo turagenda twubwinjiramo cyane bashaka kurya ingamba zo kurwanya ubukene bazisubiramo baho umunyarwanda rwose kwishyira kizana mu gihugu cye mu guhinga ubutaka bwe ubutaka umuturage yumve ko ari ubwe imisoro acibwa imisoro ingana n'ubushobozi afite ye kwamburwa ibyo adafite ye gusabwa ibirenze ubushobozi bwe ariko n'umuturage nawe yumve ko afite uruhare rwo kubaka igihugu cye mbese ari leta ari n'umuturage twese twumve ko buri wese afite uruhare rwo kubaka igihugu cyacu ntekereza ko abantu bafunze cyane hari nka Deo Mushayidi perezida wa PDP Imanzi afite yakatiwe burundu perezida wa Repubulika nawe nyine ufite ububasha bwo kumufungura nkaba namusaba ko nkuko yangira imbabazi akamufungura ko nawe yamugira imbabazi akamufungura hari Dr Niyitegeka nawe perezida wa Repubulika afite ububasha bwo kuba yamufungura hari Mpozayo nawe perezida wa Repubulika afite ububasha bwo kuba yamufungura kuko abo barangije kuburana nta yandi mahirwe bafite yo kuvuga yuko imanza zabo zasubirwamo hari umunyamabanga mukuru w'ishyaka ryacu FDI Inkingi Sibomana Sylvain asigaje imyaka 2 ariko burya n'ukwezi kumwe n'iminsi 2 muri gereza iraryana afunguwe nabyo byadushimisha umwaka utaha hanyuma hari abayobozi b'ishyaka ryacu 8 bafunze bataranaburanishwa aho ngabo ntabwo mbona n'impamvu bari muri gereza kugeza n'uyu munsi ntabwo ndabona
impamvu bakagombye kuguma muri gereza, kuko iyo bavuga ngo ibintu babarega ni ibintu mu by'ukuri nageze hano mu rugo natereye hejuru impapuro nagize nta kintu gifatika kirimo. Navuganye n'abarwanashyaka banjye baranze nta kintu gifatika gihari, ni ukwikanga baringa abantu bagafunga abantu. Niba impamvu babafungereza bakeka nta gihari niba bafungure, niba ariko mpamvu za politike nazo zo kugira ngo bace umutwe FDI inkingi, kuko bafasha abayobozi bose baraduhagarariye mu turere, baraduhagarariye ku rwego rw'igihugu, bose barafashwe barafungwa, niba bafungure kuko nta mpamvu yo gukomeza kurishyiraho ibintu byatuma imitima y'Abanyarwanda iremera, nta mpamvu ihari. Abanyarwanda bari hanze icyo mbasaba cya mbere ni ugukunda igihugu cyabo, bakagikunda bakakireba dans le sens positif, kuko igihugu cyacu nabivuze u Rwanda ni rumwe, nta rundi Rwanda bazabona. Nibagikunde kandi bagishakire icyiza cyatuma dutera imbere. Bya bibazo byose nakoze mvuga wumve ko nabo bafite uruhare rwo kuba byakemuka. Ibibazo by'ubukene ntekereza ko Abanyarwanda bari hanze bafite uruhare runini rwo kugira ngo igihugu cyacu kibe cyagabanyamo ubukene. Njya mfata urugero ku gihugu cya Maroc, mba mu Buholandi najyaga mbona abamaroke benshi nkabona uko bakora, nkabona igihe cy'ibiruhuko uko bamanuka, ibintu bajyanaga iwabo byazamuraga igihugu cyabo cyane. Bajya bavuga ko umujyi wa Marrakesh burya wazamuwe n'Abanyamaroke baba hanze y'igihugu. Birashoboka ko Abanyarwanda bari hanze bashobora kubaka igihugu bwa bukene ndimo mvuga, igihugu cyacu kikabasohokamo. Ndagira ngo mbasabe batangire batekereze muri iyo sanse yo kuzamura no guteza imbere igihugu cyacu. Noneho ibintu biri hari byo batemeranywe n'ubutegetsi, natwe turi mu gihugu tuzagerageza gukomeza kuvugana n'ubutegetsi, kandi nkaba niza ko ubutegetsi buzabyumva kuko nabivuze kare, kugira ngo buri munyarwanda wese ari uri mu gihugu ari uri hanze twese tugire uruhare mu kubaka igihugu cyacu. Niba atari ibanga, uratekereza kwandikira cyangwa gusaba audience, ni ukuvuga kuba wahura n'umukuru w'igihugu nka ryari? Niba ngiye imbere umukuru w'igihugu ntabwo ari kujyayo gusa kuvuga ubusa, ni ukujyaho njyanye ibibazo biremereye. Ni ukuvuga ko ndacyatondeka ibyo bibazo byose, bimaze iminsi nirukanka muri ibyo bibazo by'ubukene, ndimo ndeba ibibazo bihari by'ubukene, kuko nicyo kintu cya mbere kinshishikaje cyane, kuvana igihugu cyacu mu bukene, kuko birashoboka, ndabyemera rwose kandi ndabyizera ko tuzabigeraho. Icya kabiri ni icyo kibazo cy'umutekano. Umutekano ushobora guterwa n'ikibazo cy'impunzi kidakemuka, n'ikibazo cyo kuba nta bwisanzure buhari. Ni ukuvuga ko ngomba kuba mfite ibintu bifatika, usaba umuntu ukagenda ufite ibintu bifatika. Ibyo byose rero nibyo gikusanya, ntabwo rero nakubwira ngo ni uyu munsi cyangwa ejo. Ndagira ngo ngushimire cyane Madame Victoire Ingabire Umuhoza, uri perezida w'ishyaka FDI inkingi. Ndagushimira cyane uyu mwanya wabanye natwe. Ibyo tutaganiriyeho n'ibibazo abandi bashobora kuba bibaza, tuzagusaba gushakira kandi kanya hanyuma tuzabiganireho. Wakoze cyane, ari wowe ari n'abadukurikiye mwese. Umwaka mushya muhire w'2019 uzababere uw'amata n'ubuki n'abanyu, mwese muzawuronyemo ibyiza gusa. Wakoze cyane Madame Victoire Ingabire Umuhoza. Yego namwe murakoze, umunsi mwiza.